Hello my friends, ndabashuhuje cyane. Hari igihe ufite telefone ugasanga wakanda kuri application ya WhatsApp ikanga kubera ko yamaze kuba expired. Yego. Cyangwa se ugasanga speed ya application ntabwo iri gukora neza. Icyo gihe rero burya izo applications ziri kutari gukora neza ziri kukubwira ngo stop or ngo please wait ziba zarabaye expired. Banyirazo baba baramaze gusohora new version for that app. So ni byiza rero ko uhuru checkinga izo applications zaba expired ukaza updatinga. Bigenda bite? Ni uko uhita ujya muri Play Store ukazurebe urugero nkanje. Ugiye muri Play Store. Okay. Ugakandamo. Uhita ugera ahantu ameze gutya. Ugakanda kuri app. Nimvuga app. Ni hano. Hano. Okay. Nurangiza urakanda hani usanga application zawe ariko noneho izire nstare muri telefone yawe. So urabona ko rero hano wasanga Gmail account yawe kikubwira ko ari wowe. This is your Gmail account. Okay. So, then click where you will click manage app and device. Click here. Manage app and device. Video. So nugera hano na updates available. Ukanda ha handitse ngo updates available 25 updates pending. Nuvuga ngo ufite amapplication 25 ategereje kuba updated bivuze ngo muri telefone yawe ntabwo yakora neza. So kadukandeho rero. Kandaho urabona ko dufite application hano sikeneye ko update tanditse ngo updates update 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 you see so urakanda rero kuri update all. Hano rero ukanda kuri updates all. Zose zigahita zi updating. Okay, click updates all. So urabona ko application zi pending buri application irajya kijya updatinga kugeza igihe zose zirangiriye. Urabona habanje iyi ngiyi
iravaho nisoza hahite hajyaho indi. Urabona ko iri irarangiye wajya guhita ajyaho indi application yindi ikurikiyeho. Zose zigenda zibisikana. Okay. See all app are pending, so ugomba kumekinga shura kuri wifi cyangwa se waguze internet ihagije, kuko bino bitwara megabytes nyinshi cyangwa se bitwara internet nyinshi. Igezweho is installing, nayo ni isoza harakurikiraho indi gutyo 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 app zose zirangire ku buryo nyine telefone yawe irongera gukora neza cyangwa se application irongera gukora neza. Thank you very much for watching. So you can do like this and then try to update your applications into your smartphone. Babens. Goodbye.